Afrobeat TV show só era já tão fora do muro. A Pedrito Afro-Bin Ross more than Afro-Pop style. That shit Afro-Yane sa fairy ride. Kiss of the year, wine dying lights. English leagues for this party. Tell a bitch your own in Kim. I hear the dream. Want some peace, beauty, oh. Want a tea, want a potty. Tuko abantu mwiyenza kuba kwiyenza gute se amafaranga anje ndi mara yampaye Yesu Ayo mafaranga ko mama rwaye ngo amafaranga se ngende sikwa kubya wakibwa suku yama nukuyanguza mani nkajya kuvuza mama wambwije kuri se kugiye kuyabeta yaguhambiza uko mbizi neza kugiye kuyabetinga wo yego ni ipari nakuzikoreye uyu munsi iri bukena ushaka sanga zabita bitanu byonyine byonyine amafaranga angiza ya maryari aguha ryari kwa kabiri ma nayibagiriwe mu rugo nzayagwa kwa kabiri Yesu I don't want peace. Ashera kuri ntayo nzamuha bihwanemo n'inguma nkuye ariko kibwi ibintu bijyanye n'amadeni nge maje kubirambira birambuye guteze ntuzi ko mane ejo twari turi kumwe mu gitondo ndabizi mu gitondo ara mu gasente byakugendekeye nagiye kwa kiwi cyagiye tumaje gutandukana naragiye nasanze bamaje kwenga umuhama umeze neza yarawunyweye udukombe dutanu Yesu ngwaho ngaho udukombe dutanu kose waratumaze shana hano gari dutanu kunye nagiye kubyuka bambwiye ngo udukombe 20 Jesus ubwo wavuye gute bo hantu sha kugira ngo mpave no birisi yaciyeho namugujije 5,000 maze unguzini nzoga Yesu wapi nari yamugujije mpita mbyishye ahubwo mukanya yarabaje reka nze nigendere Shaduma ubu ngiye kwishisha Chabara ako nanyuma amafaranga yake ndahita mwica ntabwo barahita bagufunga uramfungira ku bihumbi byanjye 5 ahubwo reka tugende Shanzizi deni Yesu